Yes, ngira ngo nk'uko dutangiye hano iyi ni telefone yacu turi gukoresha nka kompiyuta. Ngira ngo nk'ubwo mubyibonera, hano hejuru muri kuhabona ahantu ha user. Ngira ngo murabyibonera, hano turahabona user bo, kabiri tukabona This PC, uri kubibona, Recycle Bin, yes, uri kubibona bo, Chrome yacu hano uri kubibona bo. Ikindi, ngira ngo tuje hano, tuje ahangaha kuri telefone yacu, ndagira ngo ku ruhande uri kuhabona menu bar, hariya haba ama app atandukanye ngo. Ngira ngo ni byinshi bitandukanye mbanza no kubereka. Ndagira ngo mbereke hano notification, byose murabireba. Ngira ngo mbanze mbereke hano ahangaha, uri kubona ko rwose ama app hano biri kuza, wagira ngo ni nka mashini. Ndagira ngo rero ibi ngibi nibyo tugiye kubana nawe muri ino videwo, byose ukaza kubibona akantu ku kandi. Ngo ngira ngo nkomeza kukwereka yuko byose rwose ndimo ndamanuka. Kandi ikindi hano nakwereka, ndagira ngo nayo ushaka kuyizimya, dore hano kuri shutdown, ndakeka nabyo uri kubibona, byose uri kubibona. Setting uri kuyibona hano, uhita uyigeramo ngo. File Explorer dore ngiyi hano, user dore ngibi, byose ndakeka muri kubibona mbo. Ikindi nanone ngira ngo mbereke, tuje hano aha, reka nze mbabereke. Ngira ngo tuhaje, dore ngaha hano hepfo tuhakanze, turaza tubone WiFi, tubone umuriro dufitemo dufite, tubone Bluetooth, tubone ndetse n'amasaha. Ndakeka muri kubibona, sound muri kubibona mbo. Ngira ngo noneho nituza hano hepfo kuri notification, byose ngira ngo muba mubiruzi byose hamwe. Ubwo hano ni amatariki mbo. Ngira ngo rero tudatinze uburyo tugiye kubana, mbere y'uko dutangira tubanze turebe, banza ukore subscribe kugira ngo tujye turushaho kubana nawe ibihe bitandukanye. Mu by'ukuri rero, niba wishimiye kuba ko tugiye kubana nawe muri ino video, ibi wabikora. Ikindi ubwo ngubwo nakubwira ngo rero bana nanjye ino video kuva itangiye kugeza isoje, kugira ngo ubone uko byose bikorwa. Iyi channel rero igenda ibagezaho utuntu tw'ubwenge nk'utu ngutu mbo. Ikindi kandi ibagezaho ibintu by'ikoranabuhanga cyane, dukunda kwibanda ku buryo wakorera amafaranga nta gishoro bigusabye, ubundi rero rwose ugakorera amafaranga. Ndagira ngo na za WhatsApp hano muracyari kubibona mbo. Ubwo rero abenshi baracyari kuvuga ngo wenda nabatindiye ngo. Rero tudatinze rero, ikintu tugiye gukora, urafata telefone yawe nk'uko mubibona nanjye ubu gutya twagarutse muri telefone, hanyuma uhita ugenda muri app, ushakishemo Play Store, then dore ngiyi hano murayibona. Ujye kuri Play Store, cyangwa se n'ufite telefone iPhone, ubwo ni App Store urakoresha, uyikoreho, tugendane akantu ku kandi, then nkwereke uko bikorwa. Urahita ujya kuri research, nurangiza uraza kwandika mwahangaha, urasearchingamo computer launcher. Yes, nurangiza usearchinge. Mu by'ukuri hano nta data mfiteho, ariko mu by'ukuri baraza guhita bayikuzanira, uyidownloadinge. Ngira ngo ubanze witegereze wowe, dore ngiyi hano. Icyo uraza guhita ukora, uraza uchoosingemo ifite agafoto nk'aka ngaka, niyo uraza guhita ushaka ngo. Nutayibona, uraza ugaruke muri Play Store n'ubundi wandikemo gutya, wandikemo Windows 10 launcher. Yes, nurangiza usearchinge, Gutya niko uraza guhita ugira uza wandike mu mbo. Rero tudatinze, ikintu uraza gukora numara kuyidownloadinga, ubwo tuvuye kuri no step, tugeze uburyo uraza gukora kugeza utangiye ugakoresha telefone yawe nka mashini. Ndagira ngo iyi niyo purpose y'iyi video. Bana natwe, ukomeze ubane natwe mbo, kora subscribe, ukore ku nzogera kugira ngo ibintu byose, utuntu nk'utu tw'ubwenge, tujye tukugeraho ku gihe, tukugeraho mu ba mbere. Mbo rero uraza guhita uza muri telefone yanjye, urabona yanjye ndayifite. Ubwo reka tuyifungure, ngira ngo rwose ntucikanwe. Urategereza iloadinge akanya gato, ubwo uraba wamaze kuyinstalla. Mbo ndakeka urayibona. Wowe ikintu uraza guhita uza ugakora, uraza uhite uclicka hano aha handitse, aha ndakeka uri kuhabona. Hano niho uraza guhita ukanda handitse "Start Launcher", uhakande. Ngira ngo nta bintu byinshi rwose byo gukora hano gutya. Iki akantu ijambo uraza guhita hano uchoosingamo ni aka konyine, urahita ukora kasa. Nkubwira ngo rwose ni ibintu byoroshye hano, ugahita uyigira nka kompiyuta gutya rwose, ugakoresha kompiyuta yawe ari na mashini, mbo phone yawe ukayigira mashini kandi ari na telefone. Mu by'ukuri rero ibi ni ibintu bidasanzwe, nawe murabyibonera. Ngira ngo hano murabibona yatangiye gukora. Nituza hano kuri, nituza ahangaha, aha ndagira ngo muri kuhabona. Nituhaza urabona turaza guhita tubona rwose ama app yose yatangiye kuza hano yose rwose. Ndagira ngo namwe murabibyibonera zaki. Ndagira ngo hano noneho twitegereje, uri kubona na setting byose, uri kubona kuyizimya ushaka kuyizimya. Ndakeka byose urabibona rwose, ngira ngo byose murabibona. Mbo ikindi hano tuje tumanura, urabona umuriro dufitemo. Mbo ndakubwiye ngo hano hepfo urabona iki, byose urabibona. Mbo dufunguye urugero, reka dufungure This PC, ngira ngo mubanze mwirebere rwose. Urabona ni muri form ya This PC, ndabona urabona yuko ni muri form ya kompiyuta. Mbo ikindi kandi hano mberetse hano hejuru, urabona ka kuminimizinga ndetse no gusubira inyuma ndetse no guclosinga, byose muri kubyibonera. Ikindi hano This PC ndakeka muri kuyibona. Mbo amavideo hano muri kubona byagize local disk yewana, byose ndakeka muri kubibona. Ikindi kandi nanone hariya ndakeka muri kuhabona, ushaka gukora new folder uri kubona urayicreatea hano rwose. Yewana, fata telefone yawe uyigire nka kompiyuta witonze. Ndagira ngo tugiye no gusubira inyuma, nidukanda hariya hejuru ahangaha urebe ukuntu bigenda rwose, turongera tugahita tubikuramo rwose. Ngira ngo hano nitureba ko kundi wafungura uri gukora ibikorwa runaka, dore ngibi hano hepfo, ndagira ngo ubyibonere. Ngibi hano hepfo, nituze tukahakoranaho, ngibi rwose ibintu twafunguye hano uri kubibona. Ngo rero nkubwira ngo za Windows Explorer nayo dore ngiyi hano, ndakeka nkwiyerekere akantu ku kandi byose nawe ubyikorere. Nayo nidukoraho urebe uburyo, dore ngibi rwose ibintu ni uburyohe. Nkubwira ngo rero wowe wabanye natwe kugeza video igeze ahangaha, nakubwira ngo kora subscribe kugira ngo ibintu byose bijye bikugeraho niba utarayikora. Kandi natwe ni inkunga ikomeye, biradufasha, bigatuma natwe tubasha kumenya yuko ibintu dukora mudushyigikira. Kandi ikindi nkubwira ngo rwose nanjye fata video nk'iyi ngira ngo mbagezeho utuntu tw'ubwenge rero kugira ngo nawe rero ujye urushaho kubana natwe kandi natwe dushyigikire, natwe biba byatuvunnye. Kanda kuri subscribe cyangwa se kuri s'abonner, ukande iyo comment usigamo aho ngaho. Ikindi kintu mwifuza ko twabakorera icyo ari cyo cyose, gisigemo aho ngaho muri comment. Nushaka ino video ubona hari icyo ikumariye, yihe like, then na share wayikora bibaye ngombwa wumva ubishaka. Ndagira ngo naha mu zindi video tubane ni Burana Mayina. By'ukuri rero ngenda gushimira wowe ko usoreje aha. Ni ukuvuga rero wowe ugikomeje, ino video yarangiye ariko wowe ugikomeje, iyi ni channel ikugezaho uburyo wakorera amafaranga nta gishoro bigusabye. Rero iyi channel nayo niba wumva hari wayishyira muri channel ugomba. Ugomba kujya ukurikirana aho kugira ngo wenda ujye wirirwa urakurikira izindi zitanakwinjiriza. Iyi wayikurikiye ikwigisha uburyo ki wakorera amafaranga nta gishoro bigusabye, kandi akazi ako ari ko kose waba ufite wakabangikanya n'iyo business. Kandi business tubagezaho, business tuba twabanjije gutestinga, zikaba twamaze kumenya niba zizewe, akaba arizo tubashyiraho. Kandi ikindi, ntabwo twebwe twibanda kuri business zishora, ni for free. Upfa kuba ufite telefone yawe, interineti yawe, kandi ndakeka interineti ntiwayibura, usanzwe ujya WhatsApp. Rero kugira ngo tujye turushaho kubana, rero iyi channel nayo wayikora subscribe, ukatujoininga, ubundi rero ibiganiro byose dushyizeho bikakugeraho mu wa mbere. Nkubwira ngo wowe wumvishije n'aka kantu, Imana iguhe umugisha, naho mu zindi video zose.